cyose barakimaye kandi kugihe ntangiye numvaga nta kindi nari kubaha uretse kubaha ibyo nari mfite byose icyangejeje kuri ibi byose kugira kariyeri nziza avuga ko ari discipline nicyo cya mbere si n'umupira gusa ikintu cyose umuntu akoze kitarimo discipline ntago kigenda cyabimfashijemo ni discipline gukunda akazi kuko nta kandi kazi nari nizeye nyuma yo gukina umupira nagiye mu mupira mbona biramiriye mbona utunze umuryango wanjye nanjye uranunga bituma nkushyiramo imbaraga zose ntacyo nsize inyuma nagize discipline ndakora cyane kandi nkunda akazi kanjye ndibwira yuko ibyo biri mu bintu byamfashije kuba narakinye igihe kirekire kugeza umunsi ntangirijeho gukina umupira w'amaguru migi uhawe impano iriho ifoto yawe uri muri aperi ndetse no mu mavubi abafana ba aperi bavuga bati legend warakoze kuri buri kimwe ndanabyumfite n'amarangamutima menshi cyangwa se n'ikiniga mwijwi birumvikana no mu maso biragaragara mari yazenze mu maso ndagira ngo umbwire ubyakiriye ute mu makipe menshi anyuzemo akinye kiyovu akinye za kmc akinye aperi akinye mu makipe menshi ariko igeste ikozwe n'abafana ba aperi yakiriye ute ni ibintu byiza cyane ni n'ibintu binunguye cyane kuko nk'uko ubivuze naciye mu makipe menshi ariko iki kintu abayobozi n'abafana ba PRFC bakoze cyo gutekereza ku muntu babanye igihe kinini ni ibintu binkoze ku mutima cyane kandi nkaba nanashishikariza andi makipe kujya bagira umuco nk'uyu nguyu kwigira ku muco nk'uyu nguyu kuko si mu Rwanda ntabwo bikunze kubaho yaba mu Rwanda yaba n'ahandi muri East Africa maze iminsi mbibona ntabwo bikunze kubaho ko bibuka umuntu bagiranye ibihe byiza cyangwa se babanye igihe kinini nababwira ngo ni byiza cyane ni umuco mwiza kandi bawukomeze nanjye ku mutima ku giti cyanjye binkoze ku mutima ndabashimiye cyane mbikuye ku mutima kandi tuzakomeza kuba turi hamwe kuko navuga yuko aperi ni nka famiye nubwo soje kariyeri ngiye mu by'ubutoza ariko igihe cyose izamura ku mutima kuko yampaye ubuzima iha ubuzima famiye yanjye nzakomeza kwishyira ku mutima nk'ikipe ya mbere mu mutima wanjye haje kurikiyeho nk'uko wari uyivuze rero mbere yo kwenda mugenzi wacu agira ikintu kibazo ashyiraho ku bwawe ugiye gutangira kwiga ubutoza cyangwa warabitangiye ese haba hari izo nzozi ufite uvuga ati wenda niyo nahera mu bana cyangwa se mu ntara ariko nzagaruke muri aperi umunsi umwe kariyeri yawe y'ubutoza bigeze ugiye gutangira kwiga cyangwa waratangiye nk'uko natangiye mbivuga ubundi mbere numvaga n'insoza kariyeri nzaba nsoje ibintu byerekeranye n'umupira ariko abantu benshi bakomeza kunsaba yuko ntazajya kure y'umupira numva nibyo mfata decision nubwo nakinaga ariko nagerageje kwiga nakoreye lisansi de seyo ntabwo nabashije kuyirangiza kubera yuko nabifatanyaga no gukina kandi shampiyona yari igezeho rukomeye ariko ndakeka nzakomeza kwiga mu kwezi gutaha nzajya gukorera na se mu gihugu cya Tanzania byamaze kuba official nk'uko warumbajije aho nkomereje mu mwuga w'ubutoza harimo umutoza ni nawe w'umwarimu wanjye wanyigishije muri lisansi se wo bita Habimana Sustain akaba ari umutoza wamusanze nk'uko mubizi yifuje yuko nyuma yuko mvuye nsoje kariyeri yo gukina naza tugafatanya mu by'ubutoza numva ni igitekerezo cyiza ndabyemera ndabyubaha kuko hari byinshi ngomba kumwigiraho no kugira ngo wanamugane ingire iyo experience mu butoza narabyemeye musanze twarumvikanye ku kigero cy'ijana ku ijana igisigaye ni uko ari uko ejo mu gitondo nzerekeza i Musanze gutangira akazi ariko nyuma yaho hakaba hajemo n'ubusabe bwa Kiyovu Sport ku munsi w'ejo abafana n'abayobozi ba Kiyovu Sport bansabye yuko nahita nkomereza ubutoza mu ikipe ya Kiyovu Sport ariko ngerageza kubumvisha yuko namaze kumvikana cyangwa kurangizanya n'ikipe ya Musanze kugeza n'uyu munota tuvugana mfite appointment na perezida wa Kiyovu Sport ku biro bye saa kumi n'imwe mu kanya ariko ndibwira yuko tuba tugomba kuba inyangamugayo ni nacyo gituma umuntu aramba mu kazi cyangwa se ibintu bye byose bigenda neza niba abantu bamaze ibyumweru bibiri mwaragiranye ibiganiro ukabemerera nyuma hakaza abandi nibyo Kiyovu ndayikunda ariko navuga yuko ari trotter
mu gitondo ndafata urugendo rwerekeza I Musanze nge gukomereza yo kariyeri yanjye nk'umutoza hari abantu bakuri ku mutima utazibagirwa bagize uruhare rukomeye muri kariyeri yawe washimira watubwira amazina yabo abo wibuka nibyo ni benshi cyane kuko imyaka 20 umuntu ari mu kibuga buri ubarahuye n'abantu benshi kandi bakugireye umumaro ariko harimo abantu ubudashobora kuzibagirwa mu buzima bwawe umuntu wa mbere nshimira nsabira n'imigisha myinshi ku mana ngira ngo yatabariwe migi mu mupira sinza aho nari kuba nerekeza ni umujyanama wa president wa Republika mu by'umutekano Fande James Kabarebe ndibuka niwe muntu wa mbere wampamagaye ndi mu ikipe ya Jeunesse ntaranatangira gutekereza ko umupira wangirira kamaro arampamagara ambwira yuko anyifuza mu ikipe ya APRFC cyo gihe narebye abantu bari barimo na experience bari bafite kandi nge nibwo nari nyiva mu kiciro cya kabiri ndamubwira na Fande igitekerezo cyanyu ni cyiza na APR ni ikipe nkuru na utakwifuza kwikina ariko nta experience ndagira ku buryo naza nkayiha ibyo nyifuzaho mwaba mundetse gatoya arabyumva nahise njya muri Kiyovu nyina y'umwaka umwe Fande arongera arampamagara nyuma y'umwaka umwe agura kontra yanjye muri Kiyovu ni naho naboneye umushahara bwa mbere navuga ko wagihinduye ubuzima bwanjye bampa amafaranga ya recrutement mu rugo ntago ubuzima bwari bumeze neza icyo gihe nk'uko namwagiye mubyumva mama wanjye icyo gihe yacuruzaga gataro ari umuntu ucuruza ibintu kugira ngo tubeho amafaranga bampaye niyo yaduhinduriye ubuzima amafaranga ya mbere Fande yampaye niyo yaduhinduriye ubuzima nshingira mama wanjye boutique ubuzima butangira gutyo n'umushahara mwiza muri APR imyaka igeze ku 9 navuga ko ariwe muntu nshimira cyane watumye ubuzima bwanjye buhinduka kandi nashimira ni coacha Yves Rwasamanzi kuko ni wabonye impano yanjye bwa mbere ubwo yankuraga kumumena ngikina umupira w'umubwana hashimira abayobozi bari aba Jeunesse icyo gihe Sabimana Boniface na Jire Kalisa wari SG wa Ferwafa n'abandi benshi bagiye bamfasha ntabwo nabarondora ariko abingenza abo ngabo ntabwo nshobora kubibagirwa kuko bagize uruhare runini cyane mu guhindura ubuzima bwawe ni iyihe matutazibagirwa cyangwa ibihe utazibagirwa